tubanje kubasuhuza nk'abafans bacu ngiye banyita nyako comment banyita nyako abanyina comedy channel ya nyako comedy igiye kuri YouTube wakora subscribe buri wese yen no kuri TikTok na nyako comedy zacu na nyako comedy ubundi ukakomeza kugira ibyoherwa n'ibiganiro byacu ndetse na filme nyarwanda ndetse na comedy ndetse n'indirimbo zitandukanye nk'ingiye muri kumva yaba ari kuri TikTok na ho bisangaho cyangwa kuri YouTube bose mujye munyarukiraho mu isure murebe kuko tuzatubaza n'ibyiza gusa kandi biryoshye yaba ari dance na zo ziba ziriho ewana mujye mwihereza ijisho n'amakuru atandukanye kandi ndi umuhanzi kandi n'izi ndirimbo mpamvu mukurikirana ngaruka bibamba niyo mureba mba nenda ufata n'izindi.